Yes, nk'ibisanzwe yana amakuru y'imyidagaduro. Reka ngushimire cyane wowe uhisemo gukurikirana amakuru y'imyidagaduro hano kuri The Hot Live. Nizere ko ukomeje kugenda umererwa neza aho uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye. Ariko kandi kuri wowe utamerewe neza uyu munsi, ushobora kuba utamerewe neza cyangwa se aka kanya, ariko ejo ibintu biba bigomba guhinduka. Byose biterwa n'igeno ry'Imana. Reka ngushimire cyane rero wowe tubanye muri aka kanya. Aya ni amakuru y'imyidagaduro. Reka rero n'abatindiye, reka mpite nterekeza cyane hariya i Rubavu, aho rero ku munsi w'ejo umuhanzi witwa Bruce Melody yari butaramire Abanyarubavu, ndetse abantu b'i Rubavu bose bakaba bari biteze kuba Bruce Melody aza kuza kubataramira. Ariko kandi ibi ngibi bikaba byaje gukorwa mu nkokora n'umuriro, uburyo wagendaga ubura, ndetse ibyuma bikakomeza kugenda bibatenguha. Ni rero ibyakomeje kugenda bigaragara hariya i Rubavu. Ni igitaramo cyiswe Toxic cyangwa se Toxic Experience. Ni igitaramo rero cyari cyarateguwe hariya i Rubavu, ndetse umuhanzi witwa Kivumbi, aho rero yari ari gutaramira Abanyarubavu, ndetse umuriro ukaza kuza kwita ubura, ndetse ukaza kugaruka nyuma y'iminota 30, hagati y'iminota 30 n'iminota 45. Kugeza rero ubu ngubu, ni igitaramo cyari cyateguwe, ariko ibyerekeranye n'umuriro ukaza kuza gutenguha bamwe mu bari bitabiriye iki gitaramo, ndetse byaje kugera mu masaha y'i saa 6 za nijoro, aho rero Abanyarubavu bari biteguye ko Bruce Melody aza kuza kubataramira, ntibaza kubibona muri rusange. Abanyarubavu rero bakaba barajyanye agahinda n'akababaro, ariko kandi Bruce Melody akaba yabinyujije ku rukuta rwa Instagram, aho rero yanditse ko Abanyarubavu bagomba kumwihanganira, ndetse abasaba imbabazi yuko rero bagiye atabataramiriye muri rusange. Abanyarubavu rero benshi bakomeje kugenda batangaza ko mu by'ukuri bari bakumbuye umuhanzi witwa Bruce Melody, dore ko rero hari hashize igihe kinini cyane uyu muhanzi Bruce Melody adataramira hariya muri biriya bice bya Rubavu. Ndetse rero uyu muhanzi Bruce Melody akaba yaraheruka gutaramira hariya muri biriya bice mu mwaka ushize, ubwo rero habaga ibitaramo bya MTN Festival Iwacu. Yes, ibyo bitaramo rero uyu Bruce Melody akaba ubwo yaraherutse gutaramira Abanyerubavu muri rusange. Nibyo akomeje kugenda bibabaza rero bariya abaturage hariya i Rubavu. Reka rero ni ayo makuru twari tugiye kubagezaho yihuta. Turaza kubagezaho n'andi makuru ari buze kuza kuba agezweho mu masaha ari imbere. Wowe gusa icyo tugusabye ni ugukanda subscribe, tukajya tubasha kubana buri munsi makuru n'ibiganiro tuba tugenda tubategurira. Njyewe nitwa Wispazo, tugenda tubana buri munsi. Mushimire cyane. Ciao ciao.